Siyo nabonye ukina comedy youtubera? Salama bro, siyo nabonye ukina comedy kuri youtubera? Uzi n'ikindi, ibyo uzajya kubwira nyoko wakubyaye rusange. Urambunurije se? N'ubundi nageraga nkugurire ikiraha. Ariko karayamaga mwiwe urangura ubona njyewe ufite iki gikapu umeze gutya ngurira ibiraka. Agahumbi kanjye urakanze asa n'igende. Njye nyine nk'umuntu mfana nageraga nkugurire akantu. Yewe do nari nemeye nkaheba n'amafaranga nacuruje ibiraha. Ubundi kuva kare kose ku gatekerezo niko wagaheraho gahambirwa reka. Neza ko gahambira igende. Nyine bro nagiraga ngo uzakunyine. Oh my days, Noneho yababyikuyemo we, nzongera gucuruza ibiraha byanjye koko. Nyuma mbere yo kunyinisha nagukuramo na nyababyeyi, ahubwo nanagukuramo n'urwagashya. Ku gahumbi kome gahumbi gakina komede gahombana mama. Va rero wa musore we, nari ngiye kuguha akazi k'ikiraka cyiza cyane, none undebere ukuntu ngize. Hanyuma se ukumva ko kuma kare kari ugucuruza ibiraha nk'umusitari nkanjye ufite kino gikapu kimaze gutyuza amadolari nimba afitemo mvavanye kuri YouTube cano sha. Itonde were kuvuga ayo magambo nk'aho uri kudoda. Njyewe nari ngiye kuguha ikiraka, urangije unkubita ingumi none ibifura byaruye. Hanyuma se nyababyeyi ndayikuramo Umva nyine nkubwire, nyine urabona ko urakina tu hanze aha turakwemera no mu mahanga. Nibyo se nashakaga ahubwo. Eropiyani hari ni muri za Eropiyani hose turakwemera noneho. Hanyuma wari umpamagare kumbwira ubwo busa. Nyine hari akantu k'akaraka mfite nyine tukazi se abantu mujyanye n'ibintu nk'ibyo. None se ubu ngubu murabona ndi icupa. Uzi n'ikindi uzagende bakuvuje. Ariko menya abakinnyi ba komedi muri abasazi. Netse ko mbona unkuyemo urupango rw'amenyo, urabona ndi bukubwire inkuru. Hanyuma ukeka ko iyo nkuru ariyo ya mbere naba numvishe kurusha inkuru zose numvishe angana Buravani bapfa gisupusupu akuka amenyo, ubwo iyo nkuru niyo ya mbere naba numvishe. Tuza sha, nshaka kukurangira ikiraka. Njye turaba ko ndi gucuruza ibiraha hano mu muhanda. Hanyuma se urabona ko byanashize. Ariko uragira undangiye ahantu ibirayi tugiye kubicukura tugiye kubyakuza. Tuza ariko mbanza nkubwire inkuru. Natujije da. Irimo ikofi. Yewe se kofi nawe ubwawe uri ikofi, wowe urambwira inkuru z'ikofi. Byo byonyine ipantaro nambaye. Ese gabanya amagambo ariko. Wowe njye ndi kwizamukira ariko ndi kuva mu byangabo. Nabonye mbanze neka hasi n'indobo. Nabonye ahantu hari ikiraka. Urumva? Ikiraka kibiki. Hanyuma kuvuga ikiraka baguhaye publicité yo kucyamamaza se kuri kuvuga kurusha Kenisi ari wanzi ko wamamaza Papedis ukagira arayambara. Muri umukinnyi wa comedy ndabizi neza cyane kandi ndanabyemera. Hari iniga rero nyuze warahe niyo gushaka abantu bayikinira muri filime baza ngo iyo filime yitwa ngo. Iyo filime yitwa ngo iki? Itonde ndabikubwira mu kanya. Umva rero bro. Ugende noneho nkubwira nyine. N'ubundi icyo kiraka kirabyibushye twanagiye gukingira. Ye baba we gifite amataye. Ikiraka. Ariko mwana none ibiraka byawe byaba ari. Ariko nakubwiye ngo ni ikiraka impamvu ngomba no kugutera amatsiko ariko nyine ukaba. Kugira ngo kibe kinabyibushye. Ariko kirabyibushye. Uza amagwede gifite. Bacururiza ndakeka kuja kungurira akantu kuko hano hari kandagira ukarabe n'ibindi bitandukanye. Hano ndeka kuvuga ureba hirya, banza undebe nkuganirize. Nakwiboneye rega nakubonye. Reba ukuntu ufite talent yo gukina rero ibintu bijyanye no gusetsa abanyarwanda, abanyamerika. Ibiraka nakubwiye wowe tuzi nubwo wankubise rega nakubwiye ngo ibifu wabyara. Hanyuma noneho rero sasa rero noneho umva rero iyo ji kabyambi. Umva rero reka nkubwire icyo kiraka ukuntu giteye. Hanyuma icyo kiraka giteye gite? Nyine urabizi neza ko nabikubwiyeho. Hanyuma nyine gute? Ni iniga ishaka gukinisha. Hanyuma iyo niga asa tuza mbanza mvuge we muramvugiramo. Kandi njye nanga umuntu umvugiramo, wibuka ko kandi ari njyewe ugufitiye inyungu. Inyungu se yose ibyo kumbwira amagambo adashinga. Tuza ariko kandi uzanshimira nyuma wamaze gutera imbere. Nyine umva wumva. Iyo niga mirashaka abantu bayikinira muri filime. Noneho ndashaka ko. Hanyuma iyo filime yitwa ngo iki? Wabaye uretse. Uzi ukuntu bayita mayikungu. Itonde mani, itonde. Filimi yitwa Mayikungu ariko ibaho. Umva none. Hanyuma se ko mbizi neza ko mu Rwanda dukina inkuru filimi z'inkuru mbara. Watojeje wa musore wa twita nawe watura. Hanyuma uzanwe no kuntuka. Ntabwo ari ukugutuka ariko tuza mbanze nkubwire. Noneho iyo ji nirashaka abantu bafite talent zo gukina amafilimi, gutera imigeri. Gusa byo wenda abona talent yo kuvuga amagambo uyifite urengeje wayo. Nta kindi wambwira ko nigendeye. Muragira ngo mbishyire mu rushinge mbigutere muri aya matwi gute? Ngaberetse mbanze nkubwire. Mbwira vuba na vuba kandi umenye ko time igihe ari amafaranga. Kubera ko wowe wamamaye nyine abanyarwanda bakuzi, ugenda untakageza imbere y'iyo ji. Wowe wanayereka utuntu wakinnye kubera ko wowe YouTube uri ukayereka utuntu wakinnye noneho ukanakageza konzi ibintu. Itonde ariko ibintu byose ni amafaranga sha. Uretse nyine tuza mbanze ndangize kukubwira. Konzi ibintu. Iyo ji ubaye ikiragi. Uretse mbanze nkuganirize nubwo uri ikiragi, urongera unsubize kandi ndabizi neza ko uri bunsubize. Noneho iyo ji nirashaka kuzana ibintu by'amafaranga. No mu mafaranga ntabwo wajya. Hanyuma se sha wambwira iby'icyo kiraka nkigenda dore ko uri kumbwira ubusa nkigendera ko. Wewe tuza mbanze nkubwire nuko ndi kujya kuvuga ukadodoma ibyo bigambo wagira ngo muradoda, ariko sha bakuroze amagambo cyangwa nawagira ngo wacanganyikiwe sha. Kugezana n'ubu ntabwo ndabasha kumenya icyo ushaka kumva. Wambwiye vuba. Wowe mo ndakurangira ikiraka wa mayonnaise. Mayonnaise bageze cyangwa bamisa. Wowe uri mayonnaise irenze yindi yo bari. Wowe ndakubwira ikintu. Yewe na mayonnaise bayishyira hejuru y'ibiryo. Hanyuma mbwira none nigende mbwira nigende. Wowe nyine ni ikiraka tugomba kujyamo. Ngaho rero mbwira nyine ugomba kunakagiza nyine nanjye nkashaka akantu k'agashahara nkakora iko. Si wambwiye ko uri umunyarwenya? Uri umunyarwenya kuko urizera ko wasetsa abantu ugasetsa stade. Kugira ubyemere mbwira nkusetsa. Harya wa mugabo wambwiye ngo urashaka kusetsa, ngaho setsa turebe. Ndashaka kugusetsa. Umugabo yaritonze aravuga ngo karatikitirisitisiti. Noneho ahura n'undi aravuga ngo nabonye ngo karakititirisitisi ngo yagiye. Noneho iyo ji ibiramubwira ngo wa mugabo ngo ukunjuga ngo nawe ni kunjuga. Ese mwana urumva ntazi gusetsa. Amafaranga turayarya urumva turi buze kuyarya. Isoko wagira ngo ibintu ndi kuvuga. Have. Iyo mpano si iyawe. Ngenda zitari ariko ibyo bintu aribyo uzajyana gusetsa imbere y'abantu muri stade se. Sha yewe reka nkubwire impano ye niyo gucuruza ibiraha. Nanjye reka nikomereza akazi kanjye rega ibiraha.